Kimisagara bafata amapave bahita bazamuka bagere kuri Kigali Pele Stadium. Ngabo rero abasore batatu barambutse ikiraro cya nyuma binjiye muri feruje bagiye guca imbere ya gare. Mwabonye kuno batagiye gukora cyane. Ubu tugiye kuzamuka rero agasozi kahari akazamuka kajya ku Nkunda Amahoro. Tugiye kuzenguruka gatoya tugiye gushaka za dolari. Yamaze kubivamo rero reka bane nawe ko agomba kuba ari umukinnyi wa mbere uvamo akaba atanze imihoho. Roger Pareta ati niba kugukomeye bwana Novak Philippe kurikira. Roger Pareta yabaye wa mbere kuvaho yabakoreye yakoreye mugenzi we bamuye kuzana amazi yagiye gushaka inama ku batoza uburasigaye Thompson ndetse na Novak. Pareta ameze nk'ururimi hagati mu kanwa. Aha ubu rero break wiramwanze peloto nayo mushaka ariko Thompson yaramwataga Thompson yatataka rero reka tuyatate Novak Philippe kuko bamuteranya mukora inama. Novak areba nyuma yuko yamukurikiye atatakaza ibyo afite ahanga tajya kuri amazi kubera ko ukigenda buremera kuko ne kuzamuka byanga. Thompson yakora acceleration aya mazi amukajya kuzengera Nkunda Amahoro agiye kutafata ikindi kitambika niba tamwiyatanga Novak aza kumukurikiraho ahongera kumwekira hariya kwa mutwe. Ngabo rero bazamuka isiganwa nibwo ritangiye. Ladies and gentlemen, uri tayari kuri televiziyo Rwanda murahari kuko mu kanya gato igare riba rigeze kuri Kigali Pele Stadium. Uwaragiye Thompson afata umwanzuro wo kuzamuka. Thompson yarebye uko ahungwa mukuru inama ahindukira bwa nyuma areba Novak Philippe avuga ati Novak niba kukumva ibyo ndi gukora ari ukuvoma ngino tugende kuko Novak yahisemo gusya. Nibyo rero ngiyo peloton n'ubundi nayo irimo irakatanya Nyabugogo yazamutse agari kure uko niba bonyeza akanya mwatake dore yewe ngabo ari wa mbere nite kuvandimwe Farisa mufashe Farisa katika yakoze uko nabwe ko iyo muri bakinnyi babiri mu ikipe akenshi bafite ishinga zo gukura mugenzi we na peloton rero bahita bakika muri cyo imara atakanari yakora kwa akazamuka mbere kujya kubaza gutambika hariya bari nako tureba Thompson yanduka ndabona umusoro muri amani asigara uyu ni Moza Moza Erike Thompson atambika rero agiye gutambika ngaha agere akate kwa mutwe restoration afate ku isoko azamuka kuki Thompson uhindukira integiri hano kuri Kigali Pele ntabwo inyuma yawe wowe kwesha imbaga zose tuza kugufata isamwe ne wigende ariko kayishema nkaba nakubwiye ko NSN ubu biri ku mugambi wo gukomeza kurinda mayo jaune. NSN irimo iracungana n'abantu bari muri peloton kuko Thompson ni umureba ku rutonde rusange nta kintu na kimwe atwaye peloton azamuka dondari ya mbere dondari ya kabiri. Ngabo rero aho guteka turere reaction ya peloton umunya Ethiopia wagiye ugomba gufunga isiganwa kuko ni byiza ko atajya umuca muri we cyane rwose akaba imbere mbere ndabona ruhumuriza ime umusore ikipe ya Mesa ndabona imbere ya timu Thompson arimo atambika Thompson yegera isoko rya Kimisagara abi inkweto nziza Thompson nk'ukuri inkweto hano Thompson ageze kuri Maison de Jeunes imbere Thompson bacuruza inkweto ariko wirinde inkweto zabo nziza ariko komeza tugende uko mugeze namubwiye ajya kwishakira uko majya gushaka iki gahunda reka te Thompson akurikira igare n'umwanya wa Thompson rero kuri kujya imbere kugira ngo akomeze kwegera intego iri muri mu marembo ya Kigali Pele. Nibyo rero ngabo iyo ni peloton ikurikiye. Thompson wamaze kugenda uri kuri break ya wenyine kuko ubu mukanya Philippe nawe baraza kumufata peloton iraza kumufata. Thompson ari mare sister Thompson ajya kumujya ageze ku isoko Thompson ageze ku isoko Thompson Robin wo muri New Zealand ageze ku isoko Thompson ageze ku isoko Thompson nawe yaraxelera Thompson akurikira umwe kuyambo nibura nabwe ko yazamuye agiye kunyongera igare ahindura akikira muri chaîne ikomeye yajya kwicara akitagarura mu yoroshye babisa nko kuri warutse. Nibyo rero Ruben Thompson ibintu yarabigerageje ubwo bari bavuye Huye berekeza mu karere ka Rusizi ariko asohotse mu ishyamba igare riratoboka. Icyo gihe rero ubwo basorezaga Rusizi yaje gusoza ari ku mwanya wa 18 kugeza ubu Thompson ari ku mwanya wa 17 ku rutonde rusange akaba asigwa iminota 5 n'umukinnyi Mats wambaye umwambaro w'umuhondo ukina ikipe ya NSN. Thompson ni etape ya mbere Rwamagana abaye wa 9 ihuye wa 6 irusizi wa 18 Rubavu wa 19 Rubavu wa 12 imusanze asoza ku mwanya wa 20. Acceleration ya Thompson ari nako muri peloton ya biratika peloton nayo isizamura kadansi kuko tugeze muri kilometero zo gutinda abakinnyi bitegura ari kuzamuka kwa mutwe peloton yabaye turitse igisasu peloton baturikije ipirizo peloton ya gushaka Thompson. Ibyo rero wani Thompson n'ubundi ukiri imbere kuko ubu asigamo amasegonda 45 gusa Thompson bamuri kubi Thompson
kuntaraga Thompson yategura kuzamuka kwa mutwe Thompson baramumira Thompson yamufatira mu bamufatira kilometero 10 zamaze gusigara mu gazi arafatirwa California urazi cyane yari yenge Thompson California niwe mufatiye nabwiye ko byose birya bugogo kandi wa mbere mufatiye ubwo Pareta yaravuyeho ngo Thompson kuntaraga Thompson ari imbere gato yari yakose bikona Thompson ahita akazamuka pave ikisagara ku mapave niki ugomba kwinjira no mu vitesse ugomba gusozanya Thompson yagiye gukata injira mu mapave ngaro rwose amapave Thompson ayagezeho Thompson yatatse amapave Thompson arazamutse injira mu mapave Thompson bagiye kwa mutwe rero izina ryavuye Kayishema kwa mutwe ngo ni umugabo wari ufite akabari aha yitwa mutwe ahita yitwa kwa mutwe ngaho nabisore na wari kurwana Thompson yamaze kwinjira mu mapave nabwiye ko kugira ngo amasezerano amapave amasezerano reka mbabwiye ko bamufatira California ningi ya California ndababwira niho byaberaga California Thompson rero icyambere gomba kurigeze mu mapave isene winjanye mu nigomba gusuzanya kubera ko igare bagenda giceka na Pelot yamaze kwinjira mu mapave Pelot yamaze kwinjira mu mapave n'abakinyi benshi bazamutse reka turebe hariya rero iki cyambere kigoye cyo kwa mutwe rero hari umuhanda ujya mu cyahafi aho ngo niho bikomereye nyuma yaho kuzamuka kugera California aho babicika nibyo rero Thompson uyu ni umukinnyi ukinira ikipe Thompson yamufatiye cyahafi Thompson yagakira bijyana California Thompson baramufata Thompson yagakira California arara dora asize mu cyahafi ndabona ari haba yatake muri peloto ninduri kuzamuka ese abari amasegonda 30 arara reba rero peloto yazamutse arayitane NSN barimo bakora nagwe ngo ubu ni umwanya uko Mayojo nagomba gutsindano kugira ngo yemeze abantu yuko Mayojo yambaye ntabwo ari ntura kurano ngiyo rero idubu rya champion rya Tour du Rwanda ifashe Novak ataranagera no ku muhanda ujya umuhanda wa California baba ngabo rero peloto yamaze gucika mu bice Thompson yamaze gufata rero Thompson yamuceho n'umunyarwanda cyangwa picnic bazamutse ndabona ariya akihuta muzi Thompson yamaze gucika intege ayazamutse ahanga bagiye kujya foto tugiye kwekeza kwa mutwe ngabo rero arumwe masa yazamutse eritere zamukanye nayo to ese nayo yazamutse picnic backyard ararara dinzamutse tabirika by'ubururu rya Isaiah rihari iby'ubururu rya rihari eritere ngibe badashaka iby'ubururu rya Enoke byangone Enoke byangora Enoke garire ndabona zamutse zaye amaze amukamuke barabini hari abacapati byajazamye mu Rwanda bahita bakatabekeza kw'ibirongwine rero bizamutse naho Muzerai azamuke n'abasore ba Enoke no yamaze kubirinduka Mayojo yamaze kuzamuka atakwiza ngo arayigumana kuko basoje umusozi wa Kigali atake araya agatatse kw'ibirongwine agiye gushaka 40 nyuma 40 azamuka ashaka Cosmos nyuma Cosmos ashaka Prelpe ashaka kwa Gaddafi ahitashaka intego rero na Homzelai akaba ari umukinnyi w'ikipe y'igihugu ya Eritrea wamaze gufata umwanzuro wo kugenda na Homzelai yaraza kugera hano Kigali Peresedi y'Amarungu ariko Kashema amaze gukurikirwa yarabikoze 2025 ubwo bavaga mu karere ka Nyanza bajya kuri Canal Olympia bageze ari akicukire mu gahanga yaratatse ntabwo namukurikiye yazamutse wenyine yari Rwandex agenda azamuka Gikondo yose agenda Kigali ku murongo muri Canal Olympia atwara etape nayo abanyaritire bahiruka ariko kandi yaje umusore w'ikipe ya Picnic wa Roto aramukurikiye dufite ungobo arayahisemo gutegereza ariko inyuma kandi haje umukinnyi w'ikipe ya Eritrea niba abanyaritire babiri Eritrea bakurije gushaka igihembo nibyo rero Eritrea nibura nitahe abana amasaha kuko ubu tuvugana rwose mu kanya gato igare rigeze kuri Kigali Pele Stadium na Homzelai rero akaba ari umusore wavutse 2002 w'umunyarwanda upima ibiro 57 kunesha metero na santimetero 73 muri Tour du Rwanda irwamagana soje ku mwanya 67 Huye 26 Rusizi umwanya 30 Rubavu 36 Imusanze asoza ku mwanya 50 urutonde rusange kugeza ubu ari ku mwanya 30 Eritrea yaje Enoke aje gushaka etape kubera ko arayerema mukorera dore bahise akora ataka yari muri groupe ikurikiye Mayojo imbere y'abakinnyi batanu ndabona ugiye ikipe ya Benzo yakurikiye ariko arayarahindukira ari inyuma batanu bagenda bukaba bagiye baragarwa kuri RP nibyo rero kuko ubu dutegereje kuza kumenya ninde uza kwegukana agace ka karindwi ka Tour du Rwanda Musanze Kigali abakinnyi bose bamaze
guhaguruka baje gushaka arataka amwatakira Cosmos kuyaje kuri ashaka intego aratatse ninde watatse yatatse muri batanu abanyeritera bakunyasi bicaye barimo Araya ndetse na Enoch ninde watatse arakaseri kuri Shari Rwanga azamutse ari kuri Ripe ninde n'umusokipe ya Grebe akwikisepo umusokipe ya Quickstep watatse ariko inyuma ndabona reaction y'abanya Eritrea Mayojo nawe aba reaction inyuma byakomeye bakasi kose ya mbere beke mubwe kungura ubaje kuri murongo bari mu murongo mwiza ngabo rero batuguze kuri Rope ari kubadoda nerepe umidwa ari muri Yesu ariko igikucyo n'ikindi kuri Pere ubu barahareba kuko no murambi ariko uzamutse tugiye kureba rero ninde ugiye kwegukana agace k'akarindwi ka Tour du Rwanda nyuma yuko peloto ya Mise Thompson agasigara atakeza cyane yakozwe ka reaction y'abanyetera barakora kugeza ubu ngubu ndabona bakicaye peloto ya Mayojo nayo yamaze kuza mubashaje mu Munyaritrea ariko kandi umukinnyi yamaze kwinjira muri metero za nyuma reka turebe reaction y'Umunyaritrea kugeza Eritrea cyategereje kuko agomba gushaka kubaza niba muntu azamutse ninde n'umusekipe ya Quickstep gushaka itape ya nyuma ya kabiri hano muri Tour du Rwanda ndabona peloto mu burenganzira peloto yasigaye peloto atazi uburenganzira n'ukigari bwa nyuma nyuma gushaka ine hano kuri Kigali Pere Stadium ayo Kigali zamuka ngabo mu buri kibazo gutegereje Patrick Fumero pesa kimwe gutegereje azamuka yindukira bwa nyuma Pere ariko ndabona nyuma ese peloto nagira kwa reaction abanyetere bajya azamukira n'ukigari Eritrea bajya cyungana ayitati Mayojo reka turebeyo ariko abaze gufata intera ikomeye cyane umusekipe utakurikira y'Kigali akakanu karaboye hagurukira igare arongera aricara areba inyuma areba abafana bari kureba inyuma reba intego ya mbere hagurukira igare anyongera igare inyuma baje bageze mu kipe baje hagurukira igare areba inyuma baramwataka reka turebe hagurukira igare aricara hagurukira igare uricara kubera iki intego iri imbere yawe hagurukira igare ahita aterekamo ababwira ati twazamutse kwambuka turi kumwe ndabareba ibyo muri kwigira byose ahagana kinakura ahatase abanyaritrea basiganye Araya Enoch ntibabasha kurikira maze umugore azamuka Ribeiro ahita aterekamo ndabwira ati yewe navuye mu cyatsi cy'uburigi banuye kuyamaze gushaka igihembo cy'umunsi twari kibonye mu Rubavu twakibonye kuri Kigali Pere Stadium Ribeiro ahita amatika amubwira ati ndi umwami wa Kigali Pere Stadium iyi stade bitiriwe Pere mureke nanyigiye ijambo ubu noneho kigiye kuba ni Kigali Pere Ribeiro Stadium uyu nguyu yavutse tariki ya 20 ukwezi kwa kane umwaka wa 2006 afite imyaka 19 avuka mu gihugu cya Brazil apima ibiro 50